tuvuga turasaba ko twese abarahafatanya gukomeza kwibuka icyaduteranije twese uko tungana, dutanga ihumure duhereye kuri twebwe abahagaze ahantu ubwoko bwose bwacu ku isi aho buri. Imana ikomeze ibahumurize. Amasaha baduhaye n'amagambo twifuzaga kuvuga ntibingana, ariko turagerageza guhinahina. Dusome twihuta igitabo cy'Itangiriro, igice cya 4, umurongo duhere ku wa 3 no kugeza ku wa 8. Igice cya 4 cy'Intangiriro duhere ku murongo wa 3. Bukeye Kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo ariture Uwiteka, na Abeli azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo. Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye. Kayini ararakara cyane, agaragaza umubabaro. Uwiteka abaza Kayini ati, ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro? Nukora ibyiza tuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha birituga tugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiriye kubitegeka. Kayini abibwira Abeli murumuna we, kandi bari ku gasozi. Kayini ahagurukira Abeli murumuna we aramwica. Mu gitabo cyo Kuva igice cya 20:13 haravuga ngo ntukice. Dugende Matayo igice cya 2:16 ngasigarana nayo bampaye. Matayo igice cya 2 umurongo wa 16 18. Matayo igice cya 2 umurongo wa 16 kugeza ku wa 18. Bibiliya iravuga ngo Herode abonye ko yatengushwe n'abanyabwenge ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari i Betelehemu no ku misozi yose iri bugufi bwaho, maze babaze imyaka 2 n'abatarayimara, nk'uko yagereranyaga igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge. Nibwo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yeremiya byasohoye ngo induru yumvikana i Rama yo kurira no kuboroga kwinshi. Asheri arira abana be, yanga guhozwa kuko batakiriho. 5:21 niho nsoreza gusoma. 5 Matayo 21. Bibiliya mfite hano ngo bumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice, uwica akwiriye guhanwa n'abacamanza, ariko jyeweho ndababwira yuko umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'ubucamanza. Uzatuka mwene se ati wagupfuwe akwiriye guhanirwa mu rukiko. Uzabwira mwene se ati wagicucuwe akwiriye gushyirwa mu rukiko mu muriro w'i Gehenumu. Nifuzaga ko iyo tuza kugira umwanya muremure, numvaga ko ntabwiriza uyu munsi, nari nkeneye gutanga ikiganiro gisobanura ubumenyi kuri jenoside cyangwa se ku bwicanyi. Ibyo nifuzaga ko cyane cyane tujya kwibanda kuri jenoside n'ubwicanyi bukorerwa ubwoko bwacu n'isano bufitanye na Bibiliya. Rero mu minota 20 kurumva ko ndashobora kubivuga, c'est une exposition habyagombaga gufata umwanya muremure. Rero jenoside ubwayo ni iki? Iyo twumva ijambo ryitwa jenoside
iyo twumva ubwicanyi ibyo bisobanura iki? Kuko twamaze gusoma muri Bibiliya n'ubwicanyi bugamije kurimbura, kumaraho, gutsembatsemba, guhanagura, gukuraho, kuzimya iki gurupe y'abantu bakomoka hamwe, b'ururimi rumwe, b'umuco umwe n'akarere kamwe ndetse n'imyizerere imwe. Jenoside kandi ni ubwicanyi butegurwa n'abantu kanaka cyangwa ubwoko runaka cyangwa umuntu runaka akoresheje abandi bantu cyangwa se akoresheje leta cyangwa akoresheje abasirikare cyangwa se gutsemba ubundi bwoko, hagategurwa igihe bizakorerwa, abazabishyira mu bikorwa n'intwaro bazakoresha ku buryo butandukanye bizakorwamo. Iri jambo jenoside rikomoka mu ndimi zibiri zitandukanye, ni amagambo abiri nanone yatiriwe mu ndimi zibiri, ikigiriki n'ikilatini mu mwaka w'1943 n'umugabo witwa Raphael Lemlin. Ayo magambo ni genos, aho ni mu kigiriki bisobanura ngo ubwoko. Irya kabiri side cyangwa se kaedo riva mu kilatini risobanura kwica. Rero ayo magambo yombi, ubwoko, kwica, nibyo bivamo cyangwa se nibyo byahuriyemo n'ijambo rimwe ryitwa jenoside risobanura kwica ubwoko. Turi kumwe? Ndasoma gusa. Byose rero hamwe nibyo ngibyo mvuze byitwa kwica cyangwa se gutsemba no kumaraho ubwoko. Yitwa jenoside ryari kandi yemezwa ko ariyo nande? Jenoside yemezwa ko ariyo kubw'amategeko ayigenga n'ibimenyetso biyiranga byashyizweho n'inama mpuzamahanga uhereye muri uyu mwaka w'1934 maze kuvuga haruguru. Iyo nama mpuzamahanga rero isuzuma ibimenyetso ikayemeza ko ari n'amategeko ayigenga mpuzamahanga rero bikemeza ko ari jenoside. Niyo mpamvu uyu munsi wa none ibibera iwacu babyita ubwicanyi, kuko amategeko mpuzamahanga atarabyemeza ko ari jenoside. Bigirije inama mpuzamahanga igomba guterana ikareba ibimenyetso, ikareba n'amategeko abigenga, bakabona kwemeza ko ariyo. Niyo mpamvu rero itaremezwa kugeza uyu munsi, kuko amahanga atarayabwirwa, atarabona raporo yuzuye ariyo igihugu cy'u Burundi, ariyo n'igihugu cya Kongo byimanye ibimenyetso byanga yuko hakorwa investigation cyangwa se hakorwa enquête kugira ngo byemezwe ko ari jenoside. Niyo mpamvu bimaze imyaka 17 bitaremezwa ko ariyo, n'uyu munsi byitwa ubwicanyi. Jenoside rero ishobora gukorwa mu buryo bwinshi. Reka mvuge uburyo bubiri. Ubwa mbere niyo nise jenoside invisible cyangwa se jenoside itagaragara. Iyo itagaragara irimo ibice byinshi, irategurwa nayo igashyirwa mu bikorwa, ariko ibyo yateguye ikabitegura ubu, ikabikora ubu nyine, ariko ingaruka zikazaba mu gihe kizaza. Turi kumwe? Mungurikire ko nigisha ntabwo mbwiriza. Ibyo byateguwe rero bikorwa nanone bikazica ejo hazaza, nka kwa kundi kw'indwara ya sida cyangwa se urukingo. Iyo indwara ya sida uyandura none, ariko ikazagira ingaruka, ikazakwica mu gihe kizaza. Iyo ngiyo ni indwara yakorewe
yakozwe n'Abafaransa, ikorwa n'Abanyamerika, ikorerwa muri Amerika, ariko ubushakashatsi bwayo babikorera hano mu Birunga babikuye ku mashwane y'ingagi. Aho niho havuye jenoside. Abayikoze bari abadogiteri 12 bari bayobowe na Kisinja Enrico, bari bayobowe na Amerika, bari bayobowe na n'Ubwongereza. Baraza barayikora, bamaze kuyikora rero baraza bayitera abantu bagamije kugabanya umubare w'Abanyafurika. Icya kabiri ni inkingo mujya mubona batera abantu. Iyo bakubwira ngo baragutera urukingo, baba bagutera isumu izagira ingaruka mu myaka izaza. Iyo mpamvu uri kubona ibihugu byinshi byanze iyi urukingo rwa COVID kuko harimo ingaruka y'igihe kizaza. Ibyo rero ni jenoside ibitegurwa y'abantu, ikabitegurira abandi bantu, ariko bigategurwa uyu munsi bisa nkaho bidafite ingaruka, ariko bikazagira ingaruka yo mu gihe kizaza. Icya kabiri hakaba kandi indi jenoside idagaragara nayo, ariko ikazagira ingaruka vuba, nka kwa COVID. Uyu munsi muri mukubona COVID igufata none, ejo bundi ugapfa, kakuriya kwa Ebola nayo ishobora gufata uyu munsi, ejo ugapfa. Ariyo mumaze kubona igenda ihinduka, kuko ari abantu bayikoze bagerageza muri uku, babona bidakunze bagahindura ubundi buryo. Yatangiye igitangira ari corona, ngo bukihindura bahindura tekinoloji, iba bayita COVID-19, nayo babona bidahagije bahindura tekinoloji. Ubu ngubu igeze kuri variant nayo imaze kuhinduka, ubu ngubu igeze muri Delta. Navuze ibitari byo, uretse ko abantu bajuju. Ubwoko bwanjye burimbuwe no kutamenya. Corona musanzwe muzi imaze guhinduka ibice 4. Ni nayo mpamvu nta rukingo na rumwe rwaboneka ko kuyikingira, kuko igenda ihindura igihe cyose. Umunsi yatangiye ari Abanyamerika bayikoze kugira ngo barebe uko bagabanya umubare w'Abanyafurika. Bamaze kuyikora bayituma mu Buhindi. Abahindi babona occasion ya tekinoloji babahaye barayihindura, niyo yabaye COVID-19. Batangiye kuyikoresha, abandi bakoporora, abadage bakoporora iya tekinoloji, nabo barayihindura iba variant. Nabo abongereza nabo barayihindura, ubu ngubu igeze mu yindi yitwa Delta. Niyo mpamvu rero urukingo baduhaye bazatuzanira ubu nyine, nuko bari barakoze ari urwa COVID-19. Ubu nta kamaro rufite, kuko yavuye muri urwo rwego igeze mu rwego rwa 3. N'ababiterwa ni uguterwa ibizabamara, ntacyo bizabamara mu mubiri, kandi bitegura kuzabica igihe kizaza. Kubyerekeye inkingo, hari inkingo z'uburyo bwinshi bakingira indwara nyinshi. Hari n'ibyo muzamwumva ingingo bita umukondo, bazabita inkondo y'umura. Cyane cyane iyo ni jenoside yuzuye, bayikorera kugira ngo batere abana bakiri batoya batarakura, uwo bayiteye wese ntazabyara mu myaka izaza. Ubundi buryo bwa jenoside rero butagaragara nubwo nise politike intellectuelle. Mumfashe twumvikane, nicyo cyatuzanye ni ukugira ngo tumenye aho isi igeze. Ubundi bwicanyi, yindi jenoside yitwa jenoside politique et intellectuelle.
iyi ngiyi ikorerwa abantu, igakorwa mu buryo butatu, kandi iyi ngiyi twarayikorewe twebwe ubwoko bwacu bw'abanyamulenge. Yatangiye ryari? Ni ugukumira abantu mu buyobozi, abantu bari mu gihugu cyabo ariko bagakumirwa mu buyobozi bw'igihugu cyabo, akse yo kubona uburenganzira mu buyobozi nk'abandi bantu. Iyo ni imwe. Iya kabiri ni ukuvutswa uburenganzira bwo kwiga, ari nabyo mwabonye mu myaka yashize politike yateguwe kera yo kuturimbura, twebwe tukabona gusa ishyirwa mu bikorwa. Byari byarateguwe kera, batuzanira jenoside intellectuelle ku buryo umurenge wacu hose aho kutuzanira za section za scientifique, amasection yandi ashobora kutudevelopa, twese batuzanira pedagogie. Muri pedagogie nabwo batuzanira cycle court. Uwakoze igitangaza w'umunyamulenge warangije ina giheri imyaka ine ya cycle court, abana babo bariko biga, naho twebwe abacu twese baduha impano yo kuba abarimu. Iyo ni jenoside intellectuelle, banga ko twiga. Ari nini nukutekerwa mu gihugu nk'umunyagihugu, imyaka tumaze yose mu gihugu, imyaka irenga 500, ariko kugeza n'uyu munsi tutaremerwa mu gihugu. Ni ubundi buryo bwa jenoside. Nihuta rero, ubu buryo mvuze bwose haruguru bw'ubwicanyi bakoresha ubwenge, bakoresha siyanse, bakoresha na tekinoloji, aribyo bita tekinoloji microbienne, n'ayandi namaze kuvuga ariyo bita. Noneho iya kabiri navugaga ni ubundi buryo bwa kabiri bukomeye bwa jenoside, aribwo bugaragara, aribwo nita biologique. Bwa bundi aribwo twavuze tugitangira gutegurwa no gushyirwa mu bikorwa, kwica, gusenya, kurimbura. Navuze mu isano ryabyo, iyi ngiri bikomoka muri Bibiliya, muri Yohana igice cya 4 n'umurongo, igice cya 10 n'umurongo wa 10, aho Bibiliya ivuga ngo nta kindi kizana umanzi keretse kwiba, kwica no kwangiza. Ubwo rero n'ubwicanyi bw'ubwoko ni abantu kubutswa ubuzima, ni ukwanga ko babaho. Iyi ngiyi ikorwa n'igihugu ikoresheje ingabo, abasirikari, ibikoresho, imbunda, inkota, icumu, esanse, aside n'ibindi byica umubiri. Hari jenoside zabayeho kera. Jenoside yo muri Bibiliya mu isezerano rya kera ni nyinshi cyane, ariko turayibona igihe cya Nowa, tukayibona igihe cya Mose, tukayibona igihe cya Daniyeli, tukabona igihe cya Esiteri, tukayibona ndetse n'igihe cy'abamakabayo muri 167 hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya, igihe cya Antiyoko Epifania. Jenoside rero yo muri Bibiliya mu isezerano rishya nayivuze hamwe gusa ni ya Herode le Grand, yisha abana b'Abayuda i Yerusalemu, ariho twasomye muri Matayo. Iyo ngiyo iri ukwayo. Hakaba na jenoside y'amateka y'isi, cyangwa yabaye mu mateka y'isi, yabaye muri Armenia, yabaye mu Bayuda, Abisirayeli, y'Abanazi Abayisirayeli bishwa na Hitleri, yabaye mu Rwanda mu 1994. Noneho hakabanga n'iyi ngiyi turimo yatangiye mu 1964 kugeza uyu munsi, ariyo turimo tunyuramo. Iyi ngiyi rero ariyo twaje, ibikorwa byagiye biba mu bihe bitandukanye, ibyabaye muri iyo myaka navuze bikaza kuba byabereye agahomamunwa mu Gatumba, ariyo gatumye duterana hano. Niyi iriko ibera iwacu kuri no misozi no muri kino gitondo irimo iraba, niriya iri kubera muri Noro muri Ituri. Nibi turimo rero gukorerwa n'aba bakongomani bene wacu, dusangiye igihugu, dusangiye izina ry'abakongomani, usibye ko aribyo navuze ngo amahanga ntarayemeza, ariko ibikorwa, ibimenyetso n'amategeko biremeza ko ari jenoside dukorerwa.
ntabwo ari ubwicanyi, ni jenoside dukorerwa nuko amahanga atarayemeza. Mwabibonye na mu gitondo abakurikiye amakuru i Burundi mu nkambi banze ko babyibuka, banze ko baterana huku kuko aribo babikoze, n'ubu baracyabipfobya, n'ubu baracyanga ko bivugwa. Ariko ntituzareka kuvuga, ahubwo nababajwe nuko mutazanye abasobanura ngo n'abana b'abahanga nabo bajya bumva, abari hanze bumva ibyatubayeho. Muzamurarika n'abandi yo muzakubitegura ibikorwa nk'ibi, muba mufite n'abandi bafite akandi kenge gatoya ka bunguru. Impamvu rero zitera ubwo bwicanyi cyangwa jenoside uko zaba zivugwa kose, inzira zanyuramo zose, uko bazita kose, igisubizo ni kimwe gusa. Navuze muri Yohana, igisubizo ni kimwe, ni imirimo ya Satani gusa. Amina. Ni imirimo ya Satani gusa, kuko twasomye ngo ikimuzana ni ukwiba, kwica no kwangiza, aribyo twakorewe, kwishikirwa abantu, gusahurwa amatungo, gutwikirwa no kwangazwa. Umuhanga yaravuze ngo kuko bo uko bameze nuko, umuhanga yaravuze ngo habaho abajura mu buryo bubiri. Habaho umujura wibira inzara, hakabaho n'umujura wibira umwuga cyangwa se wibira ingeso. Wa wundi wibira inzara, iyo amaze guhaga, iyo amaze yabonye icyo yiba, azatuza umutima. Ariko wa wundi wibira ingeso, turi kumwe, ntajya yiba ikimugirira akamaro gusa, kuko iyo abuze ikimugirira akamaro ajya yiba n'ibitamugirira akamaro. Yamara kubibona umutima umaze kuruhuka, bya bindi yibye kuko nta kamaro bimufitiye akabijugunya. Ndetse bajya barengaho umujura wibira ingeso azagera hakiyiba ubwe. Filozofi iravuga yuko umujura nyakumuga aza yiyiba ibye yarangiza akabihisha. Iyo amaze kubihisha wa mutima rero w'umujura, iyo umaze kuruhuka ngo asubira yagisubiramo, akajya gushaka ibyo yari yibye aho yabihishe, yabibona ngo akanezerwa, akavuga ati niki cyane cyanteye nongeye kubyigarurira. Abakora jenoside rero nuko bameze, ntibayikorera si ubwicanyi. Ubwicanyi bayikora kubw'impamvu runaka, ariko jenoside bayikora bidatewe n'impamvu ye, bitewe n'ingeso yabo. Aribyo twasanze muri Matayo, havuga impamvu ituma babikora. Matayo 5:41 herekana impamvu zitera umuntu kwica undi, kwica abandi no kwica ubwoko. Twasanze harimo amagambo menshi ariko nayakubiye hamwe. N'irari rituma abantu bica abandi, ishyari, kutanyurwa n'uko ari, kutanyurwa n'ibyo afite, inzangano, umujinya, inzika, intonganya n'ibindi. Nk'ibyo byaba Kayini na bica ba Abeli, n'ibya ba Lameki bigamba kwica abandi bantu. Nihuta rero reka mvuge jenoside cyangwa ubwicanyi bwa Herode igihe cy'ivuka rya Yesu Kristo, kuko bifitanye isano n'ibyo mu Gatumba cyangwa se n'ibyo turimo dukorerwa uyu munsi. Ndavugamo ingingo nkuru nyinshi ariko ndavuga nkeya kuri ubu bwicanyi. Uyu mwicanyi cyangwa se ubu bwicanyi ariyo jenoside, kuko icyo gihe itegeko rya jenoside ryari ritarabaho, nanone byakagombye iyo biza kuba kino gihe iryo tegeko, icyo gihe itegeko ryari ryarabayeho, Bibiliya iba yarabaye iya mbere gutanga ijambo jenoside, kuko habaye ubwicanyi bumeze nk'ubu bwacu. Ibyo byakozwe na Herode bitaga mukuru, wari umwami w'Abayuda ariko atari Umuyuda, yari mwene Antipa wari utwaye Yerusalemu, wavukiye Ashikeloni mu mwaka 37 imbere ya Kristo, akaza ndetse kuva ku bwami no gupfa mu mwaka wa 4 Yesu amaze kuvuka. Muri ibyo ngibyo harimo amasomo usomye kwa kuvuka kwa Yesu no gupfa kw'abana kuja Herode, harimo amasomo asa na yacu ngiye kwihuta mvuga kandi kugira ngo soze. Isomo rya mbere dukuramo ni ishyano ryo kugira igihugu gitegetswe n'umuyobozi ukiri muto.
igihugu gitegetswe n'umuyobozi w'umunyeshyari, igihugu gitegekwa n'umuyobozi wumva amabwire, igihugu gitegekwa n'umuyobozi wikanga buri munsi ko bamukura ku mirimo, igihugu gitegetswe n'umuyobozi washyizweho n'agatsiko udashyizweho utarakorewe amatora n'abantu. Ibyo nibyo byabaye kuri Herode. Herode yabaye umwami w'Abayisiraheli atarakwiriye kuba umwami wa Isiraheli. Ni nayo mpamvu iyo mukurikirana muri Matayo mugakurikirana genealogy amavuko ibisekuruza muza mubona muri Matayo igice cya mbere, ariya masekuruza aberaho kwerekana ko Herode wabaye umwami atari we wakagombye kuba ari umwami, kuko bahera kuri Adamu bakageza kuri Yosefu umugabo wa Mariya. Luka nawe agahera kuri Yosefu umugabo wa Mariya akageza kuri Adamu. Ibyo byerekana ko iyo abayuda bataza kuba muri colonization, iyo abayuda bataza kuba munsi y'uburetwa bwa Roma, Yosefu niwe wari uri ku mwanya wo kuzaba umwami wa Isiraheli. Ariko kubera rero kwa gutegekwa, kwa gukolonizwa, Herode aba ari we uba umwami. Rero icyo twiga muri iyi jenoside yabaye mu bana Abayisiraheli ni iki ngiki cyo gusenga Imana kugira ngo tugire abayobozi bakunda abayoboke babo, abayobozi bakunda ubwoko bwabo, abayobozi badakunda intebe kuruta abayimuhaye. Turi kumwe nawe? Icya kabiri, inkuru ya kabiri dusanga muri aya makuru ya Herode ni umugambi w'umuntu unyuranye kure n'umugambi w'Imana. Amin. Bibiliya iratubwira ngo Herode yagambiriye kwica abo bana bose, ariko muri abo bana hari umugambi w'Imana ariwo akeneye kwica. Ariko rero kuko ari umuntu wagambiriye byatumye abana bapfa, ariko wa mugambi w'Imana ntiwapfa. Nicyo cyatumye murokoka, nuko hari umugambi w'Imana. Amina. Umugambi w'Imana ntujupfa, umugambi w'Imana uko waba umeze kose, uko waba ungana kose, ntabwo twari tuzi ko hazasigara imbaga ingana itya. Ariko kuko ari umugambi w'Imana, Bwana na asifiwe, Bwana atukuzwe. Tumaze imyaka irenga 17 turimo twibuka abacu bapfuye. Yaravugaga ko uyu munsi tutibuka abacu bapfuye gusa, ahubwo twazaga kugira umwanya wo gutekereza no gushima Imana kuko hariho abarokotse. Amina. Iyo tubona umwana nabihinduye muri iki gitondo maze kubona iminota mikeya bambaye, ariko navugaga impamvu z'ababembe 9 bagarutse batagarutse, ariko wabona umwe akaba ari ugaruka kandi ari Umusamariya. Nabivugaga nkavuga impamvu zituma abantu badashima Imana, abantu birangirwa gushima Imana. Nabivugaga ariko amasaha ntiyanguriye. Icya gatatu rero, uretse gusa kuko hari uwo mugambi w'Imana, icya gatatu isomo dukura muri iyi jenoside yabaye ni ubwanzi, nuko umwanzi agucira akobo, Imana ikagucira akazi. Turi kumwe namwe? Igihe cyose umwanzi araplanifia, umwanzi arategura, umwanzi akora ibyo yumva ashaka. Abafite z'abataha muzi byabaye ejo, baje bazi ko ejo nta muntu usigara, ariko baramutse mu gitondo. Uyu munsi ku itariki 13 nari Bujumbura, saa 4 za mu gitondo twari mu gitaramo, za nijoro twari mu gitaramo, twumva amakuru baratubwiye. Bamaze kutubwira amakuru twazindutse gutaracya, tuzi ko nta muntu n'umwe wasigaye, ariko tuhageze twasanze abasigaye aribo benshi kuruta abapfuye. Muhumure rero, Imana iziducira akanzu igihe umwanzi yaduciye akobo. Muri abo ngabo gahunda y'Imana n'imiteguro y'Imana nuko abarokotse icyo gihe Imana yabarokoye kubera ibintu bitatu cyangwa bine. Ikintu cya mbere nuko Imana yari ikeneye kubageza aho bari bataragera. Icya kabiri, yari ikeneye ngo babe umuhamya no kubwira abandi bantu
no kubwira ubundi bwoko buzaza no kubwira ikindi gihe kizaza ko ubwicanyi ari bubi. Tuba yari ukwagura ibitekerezo no kugira ngo tubone imfasha nyigisho. Icya kane, Imana itera amapfa ni nayo itera aho bahahira. Kuko Herode amaze gutegura kwica abo bana, iwe yari azi ko yarangije, ariko kuko bari mu mugambi w'Imana byatumye Imana ibanza gutegura abanyabwenge. Baraza, bageze bazana izahabu, bazana ishangi, bazana n'icyobo. Izo zahabu nizo zabatunze igihe bari barahungiye mu Egiputa. Urabyumva? Imana izitegura ibyo abantu badategura, ibyo batazi. Hari ibintu byari byarabaye mbere yuko, nimwibuke habaye ibitaramo byinshi kugira ngo igihe nikigera Imana itange provision izadutunga i Nairobi, izadutunga mu bindi bihugu abantu bose benshi batataniyemo. Icya gatanu yahagaze iruhande rwanjye, inzira yo gushyirwa hejuru iteka ryose izica mu buhunzi. Yego, inzira yo gushyirwa hejuru iteka ryose ica mu bwicanyi, ica mu nzira mbi, ica mu bihe bitatworoheye. Niba mwumvise ubuhanuzi cyangwa umunyamahanga wavuze mu gitondo, yavuze ngo ndabarahiye ukuri kw'Imana ngo niba atari Imana nkorera, ngo ndabizi neza ko nyuma y'aha ngaha ngo ubwoko bwanyu bugiye gushyirwa hejuru bumenyekane mu mahanga yose. Ibibi iteka ryose, mu ivu ry'ibibi hazahavamo ibyiza. Icya gatandatu, icyo Imana yakuvuzeho ntawe wahindura umugambi w'Imana. Yesu Kristo yavutse ari umwami, yavutse kugira ngo abe umuhanuzi, yavutse no kugira ngo abe umutambyi w'isi n'umucunguzi. Herode rero nta mbaraga yari afite zo guhindura, kuko nawe it was concerned, nawe yari concerne, nawe Kristo yagombaga no kumucungura. Ni nayo mpamvu mwabonye abantu bemera ngo barashaka Baraba bari gupfa aho guhitamo Kristo, kuko Baraba nawe yari akeneye agakiza. Rero bavandimwe, nza gusoza icyo Imana yatuvuzeho, jenoside ntiyacica, icyo Imana yatuvuzeho nta ngwembe uzacica, icyo Imana yatuvuzeho nta mucore uzazicura. Kuriya misozi kera kose tukiri batoya twakuze twumva yuko ari iwacu, n'ubu ni iwacu kandi hazahora ari iwacu. Ariko icyampuye, icyantangaje n'ibi bisigaye inyuma. Icya karindwi kiravuga ngo abaguhiga nibo bazabanza gupfa. Herode amaze Yosefu amaze guhungisha umwana mu Egiputa, arayemo imyaka irenga ibiri, Bibiliya iravuga ngo nijoro marayika araza abwira Yosefu, aramubwira ngo ntutinye guhunguka ngo kuko wakwicaga. Bari kuza abakoroneli, ejo umwe yarapfuye, none ubundi yarapfuye, n'umugoroba abandi n'abandi. Imyizerere y'abantu iragoye. Abantu bari mu gusengera abanzi babo ngo bakire kurwa. Bibiliya bagusengera umwanzi wawe aveho. Bagomba gupfa mbere yacu. Yosefu ahari umugambi w'Imana, haba amasezerano yayo, ahari umugambi wayo, haba n'impano yayo, ahari umugambi wayo, haba na revelation. Ntabwo Yosefu yigeze akomoka mu nzu y'abahanuzi, Yosefu yahomotse mu nzu y'abantu. Ariko kubwo gusa kuba nyina kuba umubyeyi wa Yesu, Imana yamugize umuhanuzi inshuro zine, yarose kane kubwa Yesu gusa. Amina. Maze bagabo bararose, bamunyakazi bararose, bari
umurindi wacu. Soza rero ibyahishuwe kabiri umurongo wa 10 mbwira abavandimwe twaje guhumuriza ziyuko bireba ngo ziyuko Satani azashirisha benshi muri mwebwe mu zimbohe bakageragezwa iminsi 10, ariko Bibiliya tugira ngo mujya mukiranuka muri byose natwe azaduha ikamba ry'ubugingo. Abikorero ba kabiri igice cya mbere umurongo wa 3 aravuga ngo twahumurishije ihumure rituruka ku Mana yacu kuko niyo nyiri humure kandi ariyo iriduha twese uko tungana. Imana ihumurize ubwoko bwacu, Imana ihumurize ababuze ababo mugatumba, Imana iduhumurize kandi ihumure dukeneye ni ugutsindira igihugu cyacu.